Sugo amaya kabisa. Ndabasuje kandi mbahaye ikaze hano kuri TMV. Uyu munsi rero nkuko mubibona twagiye mu Rukali I Nyanza, na hantu hamateka, na hantu abantu benshi babifuza kugera. Uyu munsi rero niho tujye gutemberera, mukamugiye kubana nanjye Bambayisa Aimee Raissa ikaze. Ingoro y'umwami I Rukali. Nimwe mu hantu ndangamateka ikaba iri mu karere ka Nyanza mu majyepfo y'u Rwanda. Ni birometero 88 uvuye mu murwa mukuru wa Kigali. Iyi nzu ndangamurage yafunguwe mu mwaka wa 2008. Ahantu byanze bikunze si ubwa mbere uhumvise. Turahiratana nk'abanyarwanda kuko tuzi neza ko hari ubukungu bw'amateka n'umurage by'igihugu cyacu cy'u Rwanda. Hasurwa n'abantu benshi batandukanye, ariko ntago kwazengurukana kamera ugenda uvuga buri kimwe byemewe, kuko hari abagide babitojwe babishinzwe kandi babikora neza cyane. Kandi murabyumva nk'ahantu hakurura abantu benshi, gushyira ibintu byaho byose hanze byaba ari ukugabanya isoko. TNB twarahageze turababwira mu ncamake ibiharanze, kandi tunabashishikariza ko mwahasura waba uri umunyarwanda cyangwa se uri umunyamahanga. N'ibintu byoroshye cyane, harimo umugide ugenda gusobanura ibintu byose. Murumva ko ni ibintu byoroshye cyane pe. Iyi ngoro igaragaza uko aho umwami w'u Rwanda rwo hambere yabaga hari hameze. Ikaba yubakishijwe ibikoresho bya Kinyarwanda nk'uko ari meze neza neza mu kinyejana cya 19. Mu rugo rw'umwami habaga inzu y'amata n'inzu y'inzoga, bikaba byari mu gikari cy'inzu yabagamo. N'izi nzu ebyiri rero muri kubona kuri iyi foto, imwe yabagamo amata, indi ikabamo inzoga. Hari n'inka kandi z'amahembe maremare cyane z'inyarwanda zizwi ku izina ry'inyambo, kuko inka nazo ziri mu by'ingenzi bigize umuco nyarwanda. Turi gutembera mu Rukali, ahangaha tugeze ni ku nyambo. Muri kubibona abantu benshi ntago baba bazizi, ariko ni inka nziza zizwiho kuba zifite amahembe manini, hanyuma abandi benshi bo bavuga ko zigira amata aryoshye.
tugiye mu ruhongore ahantu haba hari inyambo ntoya uko twavuga aya anga ni mu ruhongore hari inka ntoya ziba zirimo zirarya ubwatsi n'urubingo hano siko hafungana shani twijya be nski sugo ama yakabiza Ikingiki ni igicaniro niho inka zotera kandi uno mwotsi kuko aba harimo amase wirukana amasazi murabizi ikintu amasazi murabizi ikintu amasazi akunda kujya ku nka so uno mwotsi rero burimo hano wirukana amasazi ku nka hafi ingoro gakondo uhasanga ingoro igezweho yahabaye kuva mu 1931 aho umwami Mutara wa gatatu Rudahigwa yabaga kugeza atanze mu 1959 iyi ngoro ikabigizwe n'ibyumba byinshi bitandukanye harimo aho yariraga aho yararaga ndetse naho yabikaga ibinyobwa n'ibindi byinshi bigiye bitandukanye uramutse uhasuye bakubwira byinshi kurushaho ku gasozi gaturanye na Rukali kitwa Mwima hari umusezero w'umwami Mutara wa gatatu Rudahigwa n'imva y'umugore we umwami kazi Rosalia Gicanda tuzahasura ubutaha tunamenye n'amateka y'aba bombi uko ari babiri mu buryo burambuye mwabibonye rero mu Rukali twahasuye nuko nguko bimeze mukomeze mukurikirane ibiganiro byose bigiye bitandukanye bizajya binyura hano kuri TMB mwari kumwe nanjye Bambayisa Aimee Raissa Imana ibarinde mukomeza kugira ibihe byiza. Mike iri gukora? None se wahise nkabikopera. Niho inka zotera kandi uno mwotsi kuko aba harimo amase wirukana amasazi kandi murabizi ikintu inka zikunda amasazi rero uno mwotsi wirukana amasazi. Murabizi ikintu amasazi. Uyu munsi rero nk'uko mubibona twagiye I Nyanza mu Rukali niho tugiye gutemberera uyu munsi ni ahantu h'amateka abantu benshi murahazi mere gutya cyangwa gutya uri kugeza hehe maya ko mpenga mwese ntangaho ni hehe mwima mozoria Inyambo cows to go. Muraho neza mwese. Ndi Bambayisa Aimee Raissa. My mother country is Rwanda. My mother country is Rwanda. Oh ndi umunyarwanda kazi. Bizaje babitwiga. Sundi chinkichi. Mwese ko kano kari hano ka. Tuko. Muraho neza. Oya. Oh,